Ibyo ngibyo byavamo. Oya, ntabwo byavamo. Aho uzi ko ufite n'inda. Ariko uzi kugira ngo utware, uzi kugira ngo utware umugabo w'umuntu, noneho Madamu we, akihangana. Oya, Ndaguceka, ndaguceka. Ariko rubanda baragenda bakabona. Yawe. Oya, reba, reba. Itari iyanjye. Oya, iyi foto irimo ni iyawe. Itari iyanjye se ni iyawe? Njye na James. Oya, ahubwo wowe turabibona. Mo bebe. Hoya, turibonane. Aka gace Ntabwo byavamo. ubu Oya, ntabwo biza koko. kuvamo. Umukecuru ni we Mana. Niko mwabana mwe mwanyujije indaya. Iyi ndaya itari Mwanyujije indaya, tunda aka gasozi. Umusaza we ni uwahe? Ese be, ubona ko nagukunda? Sha, urankunda cyane. Ni wowe wanjye, ni wowe wanjye, ni wowe wenyine nkunda muri ubu buzima rwose. Erega nanjye ni njye mwiza. Ni cyane, ni wowe rwose umpa ibyishimo. Reba ko waranditsemo mu bakobwa bose, ati fifi ni njyewe James akunda. Mbega uri mwiza, ufite agakara keza. Sha, kanyweye amata, kanyweye amata. Iwanyu baba barakugaburiye, ariko kabisa rwose urukundo nkunda nanjye. Kabisa rwose ni ibya danger. Ese ko mbona wishimye? Uzi guhura nawe? Umvaga ari ibya danger se? Igihe cyose umuntu aba amaze atakubona we wazanye ukuboko. Ah, ntabwo danger, ariko ikizima ni uko naje, ariko kabisa ndagukunda kabisa, hari mwiza kabisa, nahisemo neza. Cyane cyore. Uyu munsi Uyu munsi mwamuziranye kareka? Njyewe ya. Cyangwa ushobora guca inyuma ko ashaka kureba nabi. No, ahubwo umuntu yagaze akatureba, hari ikibazo kibirimo? Ko nangiye kugukemanga. Njyewe se? Ndetse ni gute uriya mukobwa aje akaduhagarara? Ariko sinzi impamvu njya nahagaze ko Ngagiye njyewe nk'ibyo wanjye reka ubundi turebe. njyewe wenyine njyewe. Ahubwo she, ndi kubona amasaha yabaye makuru, reka nsubire mu rugo. Shikayo, narebe ko nyine naho ubutaha. Bye. Ariko wajya kubwira Ngabe, kanjye kumubwira. Ngabe, umva nkuzaniye amakuru. Mwana yanjye we, ubu ngubu bw'iki gihe buransigaye narumiwe. Harya wa mushira wawe witwa nde? Yitwa James. James kandi burubona shira wawe, umushira wa nyirandwacu, kariya gahungu ni akaraya. Mana yanjye, ndumiwe. Uzi ibintu usanze hariya mu muhanda bari gukora n'akandi gakobwa? Ufite amakuru y'ukuri se? Neza, ndakubeshya? Ntabwo nkubeshya pe. Nsanze hariya mu muhanda ari guhoberana n'agakobwa basomanye. Reka sinakubwira, buriya numiwe pe. Ego ko Mana, ntabwo ibyo bintu yabyihanganira. Oya, reka nkubwire, kankurangira ahantu bari, ugende ukubite kariya agashinzi, niho kajya bakakumenyera. Nihe? Hariya hirya ku muhanda, ugende ujye kwa Ntabwo byava, iyo kuranyereka. Oya, reka tugende tujye kumureba. Ariko Ngabe, mva nkubwire, njyewe reka nkomeze aho nari ngiye, sinkurabuye. Wowe genda ukurikirane ibyawe, ngiye byo ntibindeba, pfa kuba nkubwiye. Ariko reka nijyane, ubwo bakubonye bataza gukira. Cyane, badatekanye ahubwo. Bye. James. Itsinda yaba yaranciye inyuma. Ndaje nanjye muhamagare. Oya, wirirwa unamukupa, ni gute wowe unca inyuma? Ntuguca inyuma ye se, ndi inyuma? Ese James ni gute wumva umusheri wawe kandi ntabwo ari sheri wawe? James se kandi wowe mugore? Reka ndabyo byanditse he? Oya, ntabwo ibyo ngibyo byavamo. Ah we. Oya, ntabwo byavamo, ntabwo byavamo. James James njye ni akunda. Ngo ndi umugore we. Gute wowe wajya kudushingaho mwana? Njye kandi ndi umugore se? Reka da. Byanditse. Impeta iri he? Impeta se? Impeta iri he wa ndaya we? Oya, ntabwo ari Ndayo. ndayo. Wowe impeta yawe iri We he? siga nkande. Nimba ari wowe mugore se, nawe impeta iri he? Njyewe twarapropoye, uri kumva? Nuko ukora njyewe kandi tukaba twarasezeranye. Nanyereka impeta. Cyiza cyane. Iki ni cyo kimenyetso kigaragaza aho kugira ngo umugabo wawe. Reka nkubwire, ubugore bw'iki gihe n'ubukobwa bwose. Oya, wakwiye nta n'ikintu uri kubisobanura. Ariko rero kuri Oya, nta kintu ngisobanura. Usobanura ubundi wowe uri iki cyane? Uri. Meya, uri Musheri wa heza, Gemuri. uri uw'isibo. Oya, njye musheri wa James. Ariko ubanza wenda unirengushe. Binyanditseho yuko abantu bose bazi ko ari sheri wanjye. Imbo bande? Abo babizi. Ngagiye genda uhuruze karitsiye yose uzana abantu babizi. Oya, ntabwo nabyemera, ntabwo ntwara sheri wanjye. Niko se madamu? Ufata njyewe icya mbere cyo ni njyewe anakunda. Ngazi ntabwo twakumvise wowe yakoreye. Wowe nanjye nyivange. Umuntu ntabwo ntabwo byavamo. Aho uzi ko ufite n'inda. Ariko uzi kugira ngo utware umugabo w'umuntu noneho uramu we. Ndaguceka, ndaguceka, ariko rubanda baragenda bakabona ubwo nawe uraje ati njya gufata Ahubwo ni ibindi. Mwiyame, mwiyame, umva umugabo mw'iki gihe ni boro. Iyi telefone igaragara ni yari iyanjye. We nawe ushaka amashinga. Iyi foto irimo ni iyawe. Oya, reba, reba. Itari iyanjye. Oya, iyi foto irimo ni iyawe. Itari iyanjye se ni iyanjye. Njye na James. Oya, ahubwo wowe turabibona. Bebe. Ntabwo byabona. Ubu ntabwo bizakubona. Niko mwa bantu mwe mwanyujije indaya. Iyi ndaya se. Mwanyujije indaya. Tunda kagasuzi mutabona. Bite bwo? Meze neza? Badende bite? Dore uyu mukobwa yantwaye. Gutwara umugabo? Imbeba mu menyo. Ndagutwara umugabo se ubundi uri iki giti? Tugira n'amahane. Ariko reba. Reba. Nanjye reba. Reba we. Uretse, wabuze undi? Wabuze undi? Wari mwiza nako niko ariko. Nta mugore mfite. Reba uyu mwana. Muri kuri refi mwembi kugira kudukiza none nawe nibyo ngibyo. Oya, nanjye nta mugore mfite. Oya, ahubwo uyu nguyu reka dukomeze dusorere. Oya, muretse. Mwaba mwana mwe. Niko. Aka gasaza kenda ko ndagaceka. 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 Reka nyashya Imana. Ubone ku muceri. Ndaba ndeba. None Oya, nawe genda. Ariko mbanza ndagucisha.